ngeso umuntu abafite mama nawe harutuntu nawe twatumye nari ngeso wenda ari wenda ari genje eze gucya nari uko nirigwa mu mirimo ndi kwicira incuro noneho we akareba wenda nkuko yagiye yagera wenda kuri uyu me wamba yacha aturiye hariya gose niho ndago ati nzigwira hari nje rero ubwo uri muri gucukura akanta guca ati ndaguma hariya noneho yajyana niboneye umunyamugi umunyamugi nawe ati niweho nashakaga ahowe ubwo rero kandi ntatekereze ko na wa wundi yambaye akabera neza rwose wananiwe ugahita wiryamira se ya gahunda wayibukara iyo yo niyo ya mbere kuba ko ariyo yubaka urugo oh niyo muheraho hari abamama rero umudamu nawe aba ahugira cyo bwamuganiye no kwiyitaho umugani nawe ntagira igihe cyo kwiyitaho ku buryo yagira umugani kuri ariho twahereye no kuri ya ngingo ntibishoboke agira ati ndinaniriwe ibyo nabyo ni ibintu bisenya urugo akose buriya iriya ngingo kubera iki iteranya abantu none ko ari ibyo Imana yaremye ikubakwa yuko iyo ngiyo iyo itabayeho urugo rurasenyuka mbwira nk'ibindi bintu bitatu nibura bishobora gusenya urugo ibyo bya mbere byo birimo yuko bidashobotse ashobora kwigira ahandi yuko akajya gushaka amamwumva icya kabiri ahangaha ni kuri cano yitwa mutima w'urugo urumva mutima w'urugo uko biri kose mubiziho mutima w'urugo hanyuma mama ubuzima busanzwe wari umeze ute ubuzima busanzwe ni ubwo kugenda nkaja guhinga nkaza n'icyo turya tukarya nuko mu yindi mibereho niyo ngiyo ubu wageze hano sangahe saa kumi n'ebyiri n'igice umugabo wawe nawe yazindutse yagiye ubu se muhura ryari guhura ni ku mugoroba ari kuhagera uko biri kose wananiwe ugahita wiryamira se ya gahunda wayibukara iyo yo niyo ya mbere kuba ko ariyo yubaka urugo oh niyo muheraho hari abamama rero bateye gutyo ukajya kubona ukabona yazindutse gutyo arakora arananirwa ageze mu rugo atekera umugabo arashyashyana amugara amugaburiye bamaze kurya bariryamije ya gahunda akavuga ati ndananiwe mbabarira yisenya urugo inama kuri abo bantu inama yakagombye kubaho wenda akananirwa ariko igihe cyakagera ikubakwa yuko iyo ngiyo iyo itabayeho urugo rurasenyuka mbwira nk'ibindi bintu bitatu nibura bishobora gusenya urugo ibyo bya mbere byo birimo yuko bidashobotse ashobora kwigira ahandi yuko akajya gushaka amamwumva icya kabiri kutumvikana no mu mitungo mufite icyo ngicyo nacyo kiba mu gusenya urugo bivuze ngo imitungo ariko se buriya hari umugabo ushobora kugira imitungo umugore atayize birashoboka ariko mama nk'umugabo wawe abyaye umwana hanze ukabona burakeye aramuzanye wabyakira ute umwana nyine biravuna kugira ngo ubyakire ariko ntabwo wakagombye no kumwanga yuko umwana si we wiremye agiye kubona baramuzanye yuko ni amaraso y'iki uyu mugabo wawe kandi ni amaraso y'abandi bana bagenzi ugomba kumukura ugomba kumwakira ariko ntabwo byoroshye nyine byo kubyakira ntabwo biba byoroshye ariko usubiye inyuma wa mwana none aho avuka bari aho yavuye kwa nyina baramutereye baramuzanye ne nawe baramukuzaniye kandi ni umugabo wawe ne nawe uramutaye ubwo rero akagahinda ka wa mwana ntabwo waba uri kugira ute uri kumugira ariko wakagombye kumwakira akaba mu bandi bana njye kuri njye niko byashoboka mama hari akandi kantu nshaka ngo tuganire nubwo atari kanini hari ukuntu mu rugo umugabo ataha yasinze yabaye ibyatsi neza akaba yakubita umugore we cyangwa umugore akamuha ibiryo umugabo akabyanga kiriya kintu abantu bakwiye kukifatamo gute njye yabyanze nabibika abandi bana bakabirya nta nubwo byambabaye kenza bimenye naho byanze byo nta byambabaza nabirambika icyo mvuga mfite abandi bana nuko nyine ubwo yari yagiye aba yariye ntabwo yahaze n'ibyanga ebyiri nanone uragira inama hari abana
muri iminsi igihugu gihangayikijwe n'abana bajya mu biyobyabwenge bano bana bashobora gusenya umuryango bawusenye gute bawusenye uko umwana ashobora kuza yasinze asyo noneho umugabo nawe ntabyakire ngo avuga ati uyu mwana wacu ko ati reba icyana cyawe ho umugore we icyana cyawe uko kimeze icyana kibi ni icyanyu ni none Aki bdeni bisanzwe. Mwana wananiranye abaruwanye. Ariko akana kari gukora ibyiza nakase. Umubyeyi nawe wampa mama. Ati ntabwo none yarana gukurikije cyangwa nk'abahungu. Ati narana gukurikije nawe nti na mwana nakuye wacu. Ubwo rero ntabyihanganiriro bakaba barakubitanye. Ugasanga havutse ayo makimbirane. Iyo makimbirane. Kandi urubyiruko n'u Rwanda rw'ejo. Ababyeyi bakwiye kurera gute abana babo. Birashoboka si biradushobokeraga kugira ngo tubatangiye byemere. Ubuhazi bishoboka by'ibiyagabwenge by'inzoga. Kugira ngo umwana yabe mu rugo biragoye. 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 Ubona hakorwa iki? Njenzari n'abayobozi badufashijemo. Icyo kintu cy'ikiyobyabwenge umwana basanga aragifite bakagira uko babigenza mu ngororamuco nk'uko naho kuvuga ngo umubyeyi hari igihe byanga bikanga burundu nta gihe byanga ariko ngo hari n'akantu ngo leta yakuyeho kabafashaga kurera abana bita inkoni inkoni n'ubundi bakubitaga uwemeye kugira inkoni si zo bugiye umwana wamaze kumva kuregwa n'inkoni gusa abigikuke noneho buriya biriya ni ngombwa ntabwo ari ngombwa gukubita umwana wenda akiri muto ngo igikorogo giti kikiri gito wenda akiri muto hari igihe akanshari wakamunyuzaho ariko nako katari buri gihe yuko nabyo iyo umukubise akabintuza kurara hanze abyita abimenyera nk'intuza akabimenyera kumva ko naza ni hahandi n'ubundi uramukubita mama reka nkubaze akabazo ka nyuma kajyanye n'ikintu gishobora gutuma donc ni gute umugore yakwitwara bigatuma umugabo we atongera kumwifuza cyangwa kumwiteza reka tubivuge mu mvugo z'iki gihe ongera umusubirire amashaka kubatumvisha neza narivuze ngo ni iyihe mpamvu ishobora gutuma umugabo atongera gukunda umugore we cyangwa kumwifuza cyangwa ngo agukenere muri cya gikorwa cyo kuva ku rugo yego ndi kubyumva neza uko biri urabona hari ukuntu abagabo bajya mu ndaya cyangwa bakigira mu bandi bagore abayabuze iki ku mugabo cyangwa ubona ari iki kibitera kugira ngo abagabo bakore ibyo akaba yaguca inyuma ni ingeso ingeso umuntu aba afite mama nawe hari utuntu nawe twatumye ubwo ko nari ingeso wenda hari igihe ngiye meze guca nari uko nirigwa mu mirimo ndi kwicira inshuro noneho we akareba wenda nk'uko yagiye yagera wenda kuri uyu umwe wambaye atya aturiye hariya rwose niho ndagwa ati nzigwira hariya njye rero ubwo uri muri guca ukuntu akanta guca ati ndaguma hariya noneho yajyana niboneye umunyamugi umunyamugi nawe ati niweho nashakaga ubwo rero kandi ntatekereze ko na wa wundi yambaye akabera neza nawe yaba mwiza bivuze ngo bishobora guterwa n'ingeso y'umugabo ariko n'ubundi uba wagiye kumushakira ibyo kurya sinzi impamvu yakakwiye kwitwara gutyo none si n'imitima y'abantu hari ntabwo mbizi icyo ni kimwe ikuba ari ingeso ariko se abagabo bose ni ingeso si bose niko bagenda kubera ko urumva uyu nguyu icyo bitubwira muri iyi minsi hari ikibazo cya divorce kandi nawe mama urabizi ko gihangayikishije igihugu n'urubyiruko muri rusange ugasanga umugabo yatandukanye n'umugore ariko abana nibo bigiraho ingaruka cyane niyo mpamvu nyikubajije kugira ngo twumve n'iki kibitera hanyuma niba hari icyo abantu bashobora gukora kugira ngo ibyo bintu bihagarare bibe byahagarara ariko ntabwo abagabo bose ari ingeso nta kindi kintu gishobora gutuma wenda nta myitwarire umugore ashobora kugira ishobora gutuma atandukana n'umugabo we ibyo bibaho bibaho hari n'igihe umudamu nawe aba ahugira cyo bwamuganiye no kwiyitaho umugani nawe ntagira igihe cyo kwiyitaho ku buryo yagira umugani kuri ariho twahereye no kuri ya ngingo ntibishoboke agira ati ndinaniriwe ibyo nabyo ni ibintu bisenya urugo akose buriya iriya ngingo kubera iki iteranya abantu none ko ari iby'imana yaremye akaba ari ngombwa byawe
ibyo byaro rero ntacyo reka twumve n'undi muvandimwe w'icyo tubwiraho ariko mama gira abantu inama rero y'ukuntu wagomba kwitwara mu rugo kugira ngo urugo rwawe rudasenyuka ubundi wagombye kumvikana bakumvikana mu rugo bakumvikana mu rugo ikintu cya mbere cyose bagomba kugeraho niba bagize n'ikibazo bakamanza bakakiganiraho bamara kukiganiraho kikumvikanwa bakacigaho bakagishakira n'ikibazo mbese n'umuti w'ikibazo uko kiri naho iyo kigize umwe akavuga ati none wende uyu mwana murari urugo ko tunaniye undi ngo si wowe yakurikije undi ngo si wibyawe ntago bishoboka kugira ngo babyumvikane umwobwo twese niba ari umugore n'umugabo umwana yakagombye kuba uwacu nakabu wacu tukabijyamo inama tukagira inama natwe twamuha uko zikumvikana byakwanga umwana niza tukakoranamo inshuti z'umuryango zikadufasha ako mama akantu kitwa avance urakazi oya nakunze aka avance nyine kumwe umukobwa bari guteretana n'umusore mbere yuko babana akamubwira ati ubu ntije ku bintu mbanze numve ndetse ko nshaje ko ntabyo nje ntigeze ndabizi ntabibyigwa ni ariko bibaho ubona byaba bikwiye se oya ntabwo byabikwiye avuga ati subwo wajya kunywa izutabanje kugusogonge byaba bikwiye kuko ubu ngubu umusore kumara kufata avance wa mugani akigira ahandi na wa mukobwa ntabakimubonye yamara kubitinda nuko ati sinjiye umusore we njenyine akavuga ati njye nterinda kuwa kane kandi twaryamanye kuwa kabiri ibyo rero bigatuma n'ubundi amureka akagenda n'ahandi ari niyo mpamvu abakobwa benshi bari gutwara madagadagira aho gabarizwa mama urakoze cyane.